uyu muntu bita Mico the Best afite amafaranga akoze umusi kuva na kera ariko yarasebye ntazi kwambara ntagazi kwambara narerwa sinzi ko ndike mujye kimubera yakanawe uyu muntu bita Jesse Kwiza mana yanjye sinonje no kubigaruka Jesse Kwiza uno ni baguhereza ibyango meze bifite afite itoto bamaze guseba ku rwego utakumva nabo urwego rwa moro ragaraga urumva mufite amafaranga ariko murasa nabi the Ben warasebye simbigaruka ufite mu kanwa nk'ahimbwa yo njye kwibwira imbwa nyine yiwanye no kuvuga ko ngera ubonatsa n'imbwa yiwanye urwo ufite mu kanwa nk'ahimbwa ufite mu kanwa nk'ahimbwa njye oya mana uzu utsina ku moto n'ubwo uzagira ko ufite mu kanwa nk'ahimbwa fume yanjye Yes, nakabonye basunze bifuza gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze mugwe neza mu muri aho twe ubwacu natwe tuba tumeze neza tubahereza inkuru sanukanye kugira ngo mujye mutubwira ngo inkuru tubagezeho zimeze gute inkuru tubagezaho niki twakongeramo niki twakuramo kugira ngo tujye duhana ibitekerezo cyane cyane yuko byose dukora nago bavuga ngo tuba turi perfect ubwo tugendera kugira ngo tungurane ibitekerezo ahubwo kugira ngo ibintu byose bijye biryoha cyane aka kanya twicaye kuri Urban Breeze Nyamirambo aho turimo gukorera ikiganiro na hantu bafite services zitandukanye zirimo nk'asabona na steam ndetse bakaba bafite n'izindi services zirimo nka massage bagufitiye abakobwa beza rwose bakwitaho ugataha rwose kitwa ngo ni umunabi cyangwa se stress zose zagushizemo umeze neza abaherere Nyamirambo mu Nyakabanda ahitwa kuri cafe Nyakabanda ibimanutse gatoya cyane hari rusenye rwose kizito hejuru uzabona etage nziza yanditseho Urban Breeze ushobora kubahamagara kuri nimero ya telefone ngendanwa yabo ariyo 0794-2963-986 ushobora no kubahamagara nizeye neza ko bazakwakirana ubwuzu ndetse bazaguha serivisi nziza ikindi nuko bafite poromosiyo y'uko ushobora gutanga ibihumbi 10 byonyine ukaba wahabwa ikijyanye na sauna na steam igihe cy'ukwezi kose n'andi mafaranga wongeye gucibwa aka kanya ndi kumwe na producer Mike Mobu kavukire aho ambwira ngo nashushye kavukire Nyamirambo washushye nge nashushye na nashuhiranye reka nze nkuzimye rero uyu munsi twagarutse mu kitwa ngo warasebye wamfura we nange nashushye amazina y'abana aha ngaha noneho uriya we naje gusanga urwego rwa nubwo wasebye ariko wambara neza muhi buriya hari abantu usanga muri iki gihugu cy'u Rwanda ashobora kuba afite amafaranga gusa ariko wagira ngo bateganyijwe ko bazambara neza babashyinguye kwa kurusanga nyine umuntu yapfuye bamushyira akantu kwa gakote bakajya kumushyingura uramba gakote cyangwa ugasanga yakoze igikwe nibwo yambaye neza mu buzima bwe buri ikote rinahisha byinshi by the way mitegura ko ibyo bintu sinshaka kugira ngo nsubize inyuma ibyo bintu izi modoka zigera izi modoka ari abakozi berekejwe n'ubundi si wamenya n'uko mbona harimo ibirango bya ni imodoka na za maritiko za maritikora ako Urban Breeze irarenze ko twagasejwe tutureba ibyo bintu byose tuba tugomba no kumenya n'amakuru cyagusanga abantu bagiye mu ngando oye cha ntango utagiye mu bindi byanjye wagiye reka twifurize urugendo rwiza nashaka kujya nkushyira kuri stanga y'abantu kandi gusanga nagenze ku rubuga rwa Twitter nsanga hari abantu bafite amafaranga muri Rwanda bireze ukwemera ariko kwambara nabi ni ibintu byabagiye nyine mu maraso ni karande wamfura kwa kuntu usanga ufite umudayimoni ugutera buri gihe wo kwambara nabi uko ugendana aho ugiye hose ukajya uvuga ati ndetse ntabwo uzabona ugiye uvuga ati umuniga ni uko igikara yego ugasanga hari nk'umuntu uganuka igika ibibaho rwose hari n'ushuti turi kumwanga rwo rwarasebye rugishije ubwaro nzamuye imiriro ndaje kuzamurira abakiranga mu Rwanda usanga bafite amafaranga ryamenetse barajejeta amafaranga gusa ariko kuberwa ni ibintu byabaye ikibazo bitewe n'uko imyenda ya twitter yamaze kwambara amafaranga akamitamana kuri uyu muntu wa mbere
Ese ubu guturetse kubeshya? Ejo bundi mu murabara amafaranga muri kubera amafaranga da Beni. Umuturumbura hanze umereza za miliyari na za miliyoni mu Rwanda anga. Bari muzi ko aragera kuri stage za yambaye isengeri. Oya. Cyase mwari muzi neza yuko azazagera kuri stage harame mu conference y'abanyamakuru bateranye bose. Ukabona yambaye igikote kimeze gakira kintu nagiye kuramura kuri Twitter bavuze ngo ngoce koza ngubwize ukuri. Ngo umuntu gari umuntu wambara nabi. The Ben nagira ngubwize ukuri niba ufite abantu bakudesigningira barakubeshya motion ntagaro ya mbere ngo ariya ngo motion ngigira ngo ibyende meze bite. Ni made in Rwanda. Ngo ni myenda ikomera. Ni made in Rwanda. Nyine made in Rwanda ni made in Rwanda ariko made in Rwanda zigufitinga turetse kubeshya by the way. The Ben uri kuri stage abantu basebye pese nakubeshya. Mitekera na mushiti wawe ubu ngaha nushaka kubyange ubyemere. Nta foto nzima turiye tubona. Wigeze waracyagira andi masoho kumwe na Shidba? Ben warabonye? Narayibonye. Buriya ngo baranavuze ati ndi gutegura ibyanjye byo kugera muri video. Uyu muntu tete Ben, The Ben warasebye. Tubivuga si dusubira ibyo bintu. Ari naka foto cyajya ajya mu murenge nuza na Pamela bavuga ngo imyenda yambaye ngo ni muza nkano yadodesheje. Ibaze n'ukuri ku Imana byanuza by'amageregere n'ukuri. Aya mafaranga mwajya muyazura ko mayo uko ngo byatewe nyine ngo na kamera wende ngushaka kwa foto yene. Aya wibeshera kamera z'abanyamakuru usutetse kubeshya yuko inyarwanda ifite kamera mbi. Ubizengurutse kamera ziri mu gihugu hanga abantu bose ufite amakamera mabi. Ahubwo biriya bintu bigaragaza yuko abadesigner babo bamaze guseba ku rwego utakumva nabo. Urwego rwabo mu rugaragara. Urumva? Ufite amafaranga ariko murasa nabi. The Ben warasebye. Simbigaruka. Ushaka kugenda uje kugira motion wenda mujye kwitamo kwanda mwemeze nk'ibikoyi njye muzenguka igihugu cyose burabamba bikoyi imana ntago ari design ziri yego ako ntago wabima nako ndi kuvuga ngo motion akibyo mvuze nibyo reka mutashyira mushuti wawe bita ngo Medi ngize ukuri niba warazengurutse amafoto ya Medi niba warazengurutse amafoto ya Medi cyase waze gusa konti zose usanga mu Rwanda abantu bakoresha konti zawe ni benshi asigaye ifoto za pasiporo nyine yambaye utubodi hejuru gusa biriya izi gihe bavuga se biravuga ngo njye namaze kumenya urwego rwanjye narasebye ako kuko yari yambaye neza watangiye ubivuga ibaze yuko urumva Medi kuva natangiye kumubona ngewe muzi yambara udupira none aha n'uturi yajya yambara udupira tw'umuhondo tw'umutuku duteye ukuntu nyine bimeze na maya no kuva yakora ubukwe yagenda ifoto namubonye yambaye neza nayo yarambaye ikote mu bukwe kagakote yarambaye kagakara gafite no the Ben we none ikote yari yambaye cyaje mu bukwe bwiwe kimeze nk'ari ikintu iwaje ndya bya kera by'abafaro bya kera by'abami nyine ibintu binuka utakumva ukuntu bimeze yari ngo yari nayo yatena na kanti igaragara we yambaye ikigofero gukimuze oya ni kanti gafite uruhara buri ni kanta ngo batete izo nzoga zose abakiriya gushora amafaranga ugende ubwire muri country record bamaze kwisanga muri groupe yabo bakugere nta mukuru uzajya wambara neza kubera yuko uri kuri se abantu basabye mu kwambara n'abanga mu Rwanda uri mboni ya rubanda abantu barakuzo wambara nabi ubwo yumvishe biranababaje cyane mana njye sinshaka kubigarukaho none rero wagira ngo abantu tw'inyamirambo bose bafite ikibazo kimwe ntabwo turetse kubeshya kiramani kuva mu biryaga ahangaha uturanye n'amaduka iryaguye ngo yakoze mu bwa miliyoni 60 Big Shop Boston reka muvuga ngaha no mukire turamwemera nyemirambanga njyewe niba utarambaye kwa Boston warakotoye bro ni amashop arenze bagira ibyangwe none kiramani kiryoga inyamirambo baramuzi namu ngiye kiramani twari ni umuntu watanje mani kiryamani afata abakobwa bose bakira filime akabashyira ahantu hamwe akabashyira tereza ahantu habwa ati fata amafaranga ndaguha urumva yego ari ku rwego utari kumva n'urumwe kiramani sinigira mbona ifoto yambaye neza aba yambaye ibishati nyine ibintu bimeze nk'ibigoma kiramani nawe rwose uri kunsebya va mu buryo bwa ngaho uzenguruke uzamuke urumva amashopu yose ahari nta hantu utagenda ngo bakwambike cyangwa kirenze ni igiki kibi bataraguciye n'amafaranga ntabwo kubambwa k'amafaranga kiramani ni umuntu wadanje reka bagira n'umutima mwiza kiramani niba ntari birya nshya ni umuniga wadanje pe no nawe ariko ngo buriya ngo kintu ngo bita nawe nyine ngo nyababyeyi urumva ngo ibigenda nyine ngo yambara agashati ngo kagashuro kafunguze gapenzi katurumbutsemo kavuyemo indese kiramani niba niyo wambaye agashati se nyine ariko n'agapesu gafungura hari ukuntu nyine iki n'iki urumva
umudigi uzi imbere naye nabonye ufite akadigi nibazagushuka ngiye ashume yanjye bro ngiye nabwo ngiye dukura umwito akugiye ubanzure n'umuntu muravuga wariwe man ngiye ngiye ndafreshe ndabamagaze narakubwiye ngiye sindi kuri se abantu bavuga ngo ngo uyu muntu ngo narakwiye kongera kwandika amata ako nkira topic warize ejo muri nigarutseho ngo nisize godoro man ako man niko tukurikiye ukavuga ngo nisize godoro ngiye sizaje wisize godoro sinisiga godoro usize amakara nge ntago nisiga makara agodoro bro twa dufite fashion meranine batuzwe neza meranine mu bantu bambara neza n'imiramba ngaje undeba neza banzu fotore kamera mu gihare fati ivu banzu urebe neza man banzu bereka abantu kutwe to twambaye man yewe ndatwika wambaye ngo tabagore oye namaze wambaye ngo tabagore hari gitsuni muri wa Alexandre McQueen nakubwira ngo ndabari iyi nkweto batugenye batari abagore iyi nkweto ni ukora gitsina cy'umukobwa iyi ni sister wawe yajyana ajyana ku ishuri umunsi wose mu kiganiro wange nawe nkwiyame uriya masita yanga kumwicurikira urumva sista wanjye se yera kureba iyi nkweto nambara kuri ako we banze zomere kamera banze uri hano man kwetu twambaye man everything friends a man fancy ubwo wabuze ko gatatu man oye uyu so yitamo ndi ujyana ku ishuri ah akisikurwaye mu mutwe uramutse ufasha abantu basije muri kigugu wagereranya na bakiramani ibyango bambara meze kuri akuntu wasaga nafite amafaranga wamera nkuramu ibaze uko kiramani yakoze kuri amafaranga amenekeye mu hari hano ah Gakazana n'umudamu nini n'undi wasanga ashatse ibyo kurya n'ibyo byabonetse cyane mu bukwe bwe. Si cyakunye rukora kujya biye. Abantu mu biryogo mubimenye neza. Kiramana umugira inama y'ikuntu yasaje yambara byanga bisa neza mu bimeze kuri. Ivaze na papa sa vakurusha kwambara neza man. Ari umuntu umutaramu. Umutaramu. Gakazana we nawe yatangiye kwifatisha akana ngo ari kwisazuraho. Uragaterekamo igitwe n'ibira iri aho ngaho irarekeresha nta mikino. Basanga uriya mwana. Yuje imyaka urepimye ngera mu nyaraka bebe twikomereza ubu ni ninde man rero abantu nk'uyu nguyu rero ngiye nk'uyu muntu man umugarasebye yambaye ibipapa imbere yanjye ari kuzavuga amagambo kandi nambaye Alexander McQueen man ubanze umukobwa ahangaha hari igitsina kubona hari igituma kubona ahangaha narasebye sinse bahe man wese ko uri kuri Steven basage ubanze nafashe ibyo bamagaze umva ngo ubwize ukuri rero njye si ni kuri revo yawe si nkwiye no kuvugana nawe no kuza kwivuga mu kiganiro cyanjye wasize wagutumiye ngo uzumare muri muntu gusa ariko ubyemere neza njye si ndi kuri revo yawe nunyaka n'ifoto nani undi bwe warasebye mita nzavuga kuri uyu muntu ankosti ni wowe ibibazo byose nabiza bigurukiraho bitewe n'uko uba muri iki gisitudiyo nta mpano umuntu igana ahantu atakoze ibaze imyaka yose ubaye n'abasitaranga mu rwanda basi ni wanakopera ankosti ntiyambara nabi mani abantu benshi barakuzi neza yuko urumva niyo muntu wagiye muri partnership n'umudakoci gahere mu rwanda mu kiri wa mbere abenshi bazi mu rwanda bakuvuga yuko nkaho uri umuntu watanje mani baze kujya ujya kuri nubwo byanajya guturumbuye ntabwo byose bivuga ko ukennye amafaranga n'ubu urasanzwe yarya kuva na kera busa kisefe mu ntibahemba reba ukuntu ubusa reba ibintu wambaye ukuntu bimeze niba ari ifoto yawe abantu bese usa neza ariko si n'ubundi uri n'igikara kwanze nawe uri nkanjye warasebye ankostini ibintu byose urimo ahangaha warasebye pe muri warasebye uzajya wisangamo inshuro nyinshi pe uzamukuramo ryari biragoye nyine kugira ngo uzabone umuntu utazi kwambara neza kandi afite amafaranga ejo bundi ngo arebe ngo neza yambonye ngo agiye kumusabira sinzi ibyo bintu ko nagiye kubona mbona yabyanditse urumva ubu se cya kintu wambaye ubona ko cya guhindura basi sitayiro ngo ari winyaye mu isunzu wenda kuko utuntu twa danda ufite urukoni rw'abasaza ibyo ni ibintu bya kera muri antikite niba ushobora gufata umwana w'umukire ukaza ukamwegera mukaganira rya danje mpande ngo ugaragara nka kavukire nyamirambo mpande si twambara hashitage mu gatatu izindi burandi zacu niba utarajya muri kavukire ngo ubanze urebye mbere bafite hariya bagira ibyango bya danje ujyeho amakote za wacapu bayambaye ujye hari ukuntu bameze imyenda baba bambaye kavukire we kuri guceceka ariko mpande singavuga kavukire ngo utangire uzibe ubu ndetse neza kurimo gushaka uburyo kumuka nyine ndakubwira ngo firima wankomfira imyenda ahubwo bwati niba wona iyo ni hashi gatatu nayo wambaye hashitage mu gatatu ndetse tugira imashati arenga ariko mwaba mushaka kwita iyo n'ibyo abandi ibyo byenda by'ibicagwa byararuguru mufata byo ku isoko kimisagara kimisagara muri terera hejuru banzura neza ibyo nambaye wari kwanza wari kureba ibintu wambaye ibipira bimeze nk'iby'abasazi sindi kuri revo yawe mani we wambaye ibipira bimeze nk'iby'abasazi reba ibintu yambaye birovanize imana imyenda arota ibintu arota byose ni iby'abashaka sefanize si burandi yo hanze burandi vanize vanize we wambaye sangirife wowe hashitage emu gatatu byanditse hehe byanditse hehe byanditse hehe dore ngiyanga kandi abana ntabwo byerekana ariko izo hashitage emu gatatu nze some iyi ni some mwiriwe jadi mwiriwe jadi do yaba ijana ku ijana ngo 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 kotoni
Come win with us. Ah, if you want to win with us, go fuck yourself. Wamba bi papa uranu kauche wose ntamuntu kwitayo bi telefone ufite ni sa wambaye ni kibara baswa nagurirevo bintu wambaye amashanete arashaje nge nambara marike kibara baswa man aga ni saha izisaze mikoba rebi rebi saha mikoba ase wacu nguri yerekana muri kamera bana rebi kandi uwo mukanye mikoba man abga ni saha iyi rebe man sareba neza tureka kubeshye kinigike ikinigike kirigike oya nese yini ngombwa uri kimwe na mani yawe nyine waje kwamamaza aho ngaho sinakuri kinigike warasebye man si cyo yumva no mu muri mudu yawe warasebye pe sinanda gushyira no muri ka yange wangu cyo kuba nta kintu wanyishyu ikizina cyo kiranakomeye uruzira gurana nuka man uruzira wowe mbere gutekereza kuvuga akavukire nyamirambo man ngiye ubwange banze umenye neza ko kuva muri Ghost Lens Graphic Records naje ni na muri karabaye nyamirambo bro ngiye naje nishamitse amasha ragora cyaka ko ngiye naza kwisize godoro ngo andeka nkuri amere ngiye nago risize godoro wakimo ushuna nagiye kora mbona man mbona wa mukobwa kirisize amushyize mu ndindi mbo y'Imana uzagenda nagize mwana nagiye kora kubera wasanga buri ingera tatekeza kugira ko ibintu byadanje siko je afite inzozi ko tuzahura buri ariko usanga abantu hangaba ngo banditse ngo godo ugaro uramukunda uramukunda reka nzamuke kuri list ndasanga wari se kunanga ha umba wa yasha kumenya uryo sister kisisi ko umukunda yego nabikonfirime umukobwa kisizo wakoresheje uramukunda umva nkubwiza ukuri afushe akunda nusa umva nkubwiza darina we darina yarakunda revo ndiho urumva umutima ni revo ngiye ndiho ntago ndi kwirwe kuvuga cyane gifite buto uramwana niho wabuki buto akugiye na discipline man Juru kumbazi jengo. Ese wa kuichaji. Wewe suru mchama undi kumbazi bichi. Bada wichaji. Hundi wa kuichaji. Kako haraka yuiraka na. Ese ni mukunda ni chiozo gukundo mu. Anu mumutelete wumuri wichaji. Bada wajarwa na fti wazo kambi. Wajarwa na fti wazo wajarwa na fti wazo. Ako wa kuichaji chiozo. Ese wa kuichaji. Ai vuzi wichaji. Urwego rwawe twabonye ko ukunda Darin hari ikindi yagiye muri clip ariko nta kindi kintu cyaje ariko turetse kubeshya urumva nge nkubwiza no kuri urumva nge sindi kuri umva nkubwiza kuri nge ntago ni muri competition na Chris Izzy urumva cyase nabo bantu bose urumva ngewe man warasebye nyine nda warasebye narasebye warasebye urumva byo wandika ngo mfite ngo nisize godo ngo nisize godo warasebye nyine Chris Izzy yakoretse be careful man be careful. Urumva sindi kuri yo revo yawe. Nese Pascal niwe ntago wamubonye. Inde. Pascal ni muri ya video. Ntago reba Pascal. Naje oya Chris Izzy ari kuri yo yaba banavuga ngo wambare bijipo nyine ajya gufatirana ngagabatama ibitwe. Iyo foto ntago wazibonye. Ngoza message ku rungwe rwandikira nabantu ngabatama ibitwe. Ibyo nabyo tuzi. Wishaka kubyihakarishwa kwera ko ibyizi ko topic urahuye. Ibyo nabyo tuzi. Reka twazamuke ku isi abantu basebye sicagora kwijyo bintu bya Darin. Eh. Shangoriyo. Le kamera kuri uyu muntu. Eh. Nyuma yo gukora filime nyarwanda hanga wambaye bicabari n'indirimbo zose bagukizemo. Nakomenye no mu ndirimbo y'abastari ba kera hano so hogurimo. Ese njuga amafaranga akora ni isaha n'ubuyaga wanyweye ntago biratumye ndayigabanyuka. Ko twaje tubona umuntu ufite umubiri woroheje cyane ubu ngo urakeka ko kunywa mayoga ukanabyiwe ingana gutyo ibyo bintu byatuma ujya kuri style. Nimwe mpamvu no kwambara kwawe rero bazajya babona umeze nk'azanta buri wambaye na naka kanya. Ibyo ndo wambara ama comedy abantu barakuyoberwa no mu nzira ngene rero se njuga ajya kina comedy wowe njuga
ni na director amunega ararenze mu Rwanda njuga ngakora uri ya danje twa turi kwiye ku video zaba nta na video y'umustari nge ntamubonaho byose abahari tugashaba yijanditse anabikora n'urukundo kandi abishaka ariko njuga yarasebye kubereka ibyangu yambare babinuka mana birasa nabi ntagurigira umuntu yambaye imyenda mizima mana njuga uzamurebe neza niyo akomba afite amafaranga nta n'umuntu wabyemera sindabona njuga yambaye neza njuga yarasebye sini ibintu ngarukaho ubusutse fata abantu siko kamara murusha kwambara eh kamara yambara neza uzaba se kamara kamara yambara neza kamara yambara neza eh zikuri umusazi urafata umuntu wakobatse isura nkiriko nabo ura namuta kuri liste yange uramuta uramurusha se kwambara kamara aya abantu dukiza utatuma abantu baza kutuka kama inde inde ununuka ununuka wowe na kamara base gufata mufuto yanyu turebe turetse kubeshya ugafata ifuto yanjye akavukiruka ako proud be careful man urumva ntago ni kuri yambara neza bro at this moment this is my truth ntago ndi kuri vuba barabanega ese ubundi wowe wambara neza ubundi kujya ngushimishe ndubundi wowe nge nambara neza kugira ngo urumva fitting urwego mba magazo bro kavukire nyemirambo hatagira n'umwana uzamubona akavuga ati ako ngo nambara Alexander McQueen yes that's McQueen yeah that's McQueen yeah nge ndi fit man everything's crazy man nge nambara face things gusa ariko sinde kubyiratana sagira ryo kuzo nzasanga nambaye rugabire inde ngese ndiki kiniga cyawe jibwira na cameraman wawe twikomereza abira nk'ibi rwose ngiye nk'ubwo naje kurya ari kigano cyo kujya mvuga abantu unzanye umwe ibintu bije kujya byende none se saka bakanyuza niba ari shuti yawe njuga yarasebye njuga ibyangu yambara yabise nabi njuga warasebye abyumve ubumbye ngo umuntu avuge ngakubeshye ubu se turetse kuvuga amagambo anga abantu bakora amafaranga kuva na kera ubu King James ngiye kukuzaho nawe King James duhereye umunsi tugeze n'ejo mu gitondo n'ejo ejo mu gitondo imyenda waje ugaragara wambaye dore ko hanze no kugira ngo ukore igikosha undi ruzaravuze inyemera anga agura ngurage ndi kigura bya rakoste bya 2000 mu nyibiryo gwa iriya ga amafaranga ukunda saving sino muri yego cyuzi ramye arasha kubona muhenda indi muhenda urabona urabona King James yagura kose ni ufite design yarakubeshye King James boy King James warasa rakoste zigura ngahe sinca kujya ngo ku bibintu amafaranga ari rwacuza anga imyenda mu Rwanda anga anaweze ngo ukara ku note y'amafaranga 500 bakayiguhereza cyokaje kujya kushakira hanze urumva mu bakaretse mu nara cyagara hana atu Rwanda niba bigurira ntago mebuka neza ceceka niba afite ahantu agura imyenda yiwe hazwi niba udashaka kujya kugura ibyangwa abantu bazimanga no muri rwa strength duguhereza cyo bita hashtag M3 iyo myenda wambara yarasebye King James warasebye baze koko n'umuntu bita ngo urumva DJ Brian bavuga ko ibyo amafaranga abantu bose yabamaze byambara neza abantu bayemere ni biriko bavuga amafaranga barasa neza ariko ugasanga nyine ufite amafaranga yikore asa neza nyine buranga baramwita punja ngo bameze ko cyangwa ari ku white guy umuntu ukuri ngo zari zindiye ariko nyine ngo abana ko ngo zari zimoreye ariko nyine ukabona nyine ukuntu umeze ibaze ko yagiye no kwamaze igitaramo mane cyambonye urumva nako cy'umuniga bita ngo urimba kinyarwanda mana igende irambe nari wende ikanga mu byitonde kugera neza amafaranga kufite amafaranga ntavuze kubusa neza mugomba kuza mutureba mutwishimire budukunde kavukire z'inyamirambo turi swege mufite ikintu mutwangira murabizi neza ko twiteretse everything ni fancy icyana cyose gishyushye tugitamo nubwo nabonye hari abijanditse gusa ariko ubyemere neza ngiye King James nakuze kuri rive sigaye useka ufite mu kanwa nk'ahimbwa iyo njye kubibwira imbwa nyine yiwanye ni ukuvuga ko ngiye ubona atari imbwa yiwanye wari uvuga ngo ufite mu kanwa nk'ahimbwa mana ufite mu kanwa nk'ahimbwa njyewe mana uzi gutsina ku mukeye nubwo uzagera ko ufite mu kanwa nk'ahimbwa shumi yanjye ariko se biraguze neza ko imbwa ari icyo kintu yaba ikijya mu kanwa heza abantu bavuga nk'imbwa cyangwa se bategeye imbwa ubwo ni wowe n'abantu bawe nziza tuvuga kuri umuntu utarusine wari usine ahantu hose abantu bakuze muri Rwanda bakuze uvuga ibintu bimeze nk'aho ari iby'amayoga urazamutse ugeze no kuri Kiss FM urumva ujyanye n'imyambaro yawe nyine imeze nk'aho ugiye umeze wanyweye akazizi urumva niyo kontara kujyamo ngo ntamenye ukuntu byagenze urumva bitewe n'uko ngiye mvuga yuko buriya ibintu amateka y'abanyarwanda mugiye muyahindura ibintu bitagenda bisa neza ariko uragenda ugenda usa nabi sindigira muri foto ya mu Rwanda niba ndi kubeshya mu gihe ushaka ifoto ya rusine mureke unabaze tubona byibuha gusa nyine sinaguye se nyine umuntu akuriye ahantu ibibazo n'inzara byari biteye kugira ngo uzamubone yaje ahantu urumva hari iterambere urumva izi ko na disikirema murusha kwambara bro disikirema pay attention yambara neza
ugufata nka rusine no kora kuri gratiszwe mu Rwanda hanga Kiss FM gusanga ari ku mana ibintu yambaye meze nk'inkwambara ibicabare nawe yisuzume icekinge bro kavukire ngenda kurabuye buraraburije urasa nabi cyane imbere ya kamera n'ama station ya radio ryose cyaho zabwire sandi nisheje nawe gwambere amyenda kuragura Undi ninduza kuri runo rutonde andi bumuntu nyagasano wa muhungu afite ijwi ryiza andi bumuntu abizi neza kijwe mu Rwanda hanga bakobwa basaza ariko nagora mbone ejo nabonye yagiye muri sport icyo cyaho yera foto ntago nayibonye sha mba mubwiza ukuri hari abantu mwakumba arimo baravuga dore ko sha andi bumuntu amakuru arimo aragenda soka yuko urumva umuntu bita motion ngaya aramutse mucirwa ngo nuko umurya ibitwa icyumweru cyose adasohoka uyamuhungiranye Ngicyumweru kikazashira gatarasohoka kugira ngo abanze iniguru ngo ngagahenda sha yamuteye buriya ngo karahari andi bumuntu buriya no kumubona hariya kuri radio avuga neza usigye kubona muri aya mashati n'amakote baba bambaye uzamurebe yambaye ntaberwa nyagasana andi bumuntu nta kuberwa ubwo azakora ibyo uyu ugenda ujya muri motion ukwambika iriya myenda cyangwa se bagusuka ya misatsi ujya wisukisha ugiye muri video imeze nk'ukuntu uri kwera nk'ikinyange abakubona bagusarira kubera ko Nyamirambo hanga ntibajya muri competition n'abaniganga kavukire turacyakuyoboye yego Inyamirambo hanga tuvuga abantu basa neza kugira ngo yinashyushye ubunayoboye G n'umuniga wo ku mwanda hanga aba yambaye byangugize kuko papa cyangwa ntamujyanye n'uramuniga yego andi umuntu warasebye ibyango bya rwose bisa nabi nave ku byangwe andi umuntu nikuvaho mitangaraga kundi mukire uyu mukire none ngiye mvuga kandi n'ijuti yanjye gusa ariko yamaye agafoto ndakabura bitaro ku mpolisi ko turi kumwe amafoto kwifotoje yajyanye ne yamereza Mico the best way yego Mico iki kimodo kugenda mu si cy'abakire kigurisha ugurimo imyambaro ubu ngutwetse kubeshya ari amashati wabambaye ameze kuriya imyenda warambaye ameze kuriya uwo mugi wahora uryo ngara kumeze gutyo ibyo bintu bizakunda koko Mujye kora amafoto ndi kuvuga ahangaha uyu muntu bita Mico the best afite amafaranga yakoze umusi kuva na kera ariko yarasebye ntazi kwambara ntagazi kwambara narerwa ariko umuntu ashaka kuberwa yamitswe n'umuntu nyine warebye tayi none ukuntu azi kuririmba afrobeat ura niwe mwami wa afrobeat mu Rwanda ngaha ndabikubwiza ukuri nka producer amabia iyo ndirimbo wari uyiri oya ndirimbo munyeshi za Mico ngiye harigemba nijanditse Mico mwana Mico buriya ni umuntu w'Inyamirambo hanga ntari bi Mico arakwica ugatsa gosha Nanduga sha yarayirimo buriya ahano saminetse kiyeri nduga we yahasesekaye gusa ikintu nakubwira cyo ni kimwe uzagenda ubwira umuntu itafayiza kwigisha kwambara kubera ko urabizi neza fayiza no mu gukora video kubera yuko ibyango wambara ntago biri kuri standard rwose izina ufite warasebye niyicare nawe niyicare yarasebye warasebye urwego rwa rwaragaragaye kabisa none mutenze mvuga kundi umuntu rero angaha murasanga izina ryiwe ni izina ryakoresheje abantu benshi mu gati bitewe nuko niwe muntu wagaragaye mu cyo bita ngo urumva ngo Rwandan Day man ajabye sinzi ko ndi cyangwa kimubera uyu muntu bita Jesse Kwiza mana yanjye sinonge no kubigaruka Jesse Kwiza uno use ni baguhereza ibyango meze bitu afite itoto use ko turetse Jesse Kwiza man u Jesse Kwiza amushye kuri refa man simbiza wese ziko na brand yakwemera kugira ngo bus igufashe bus ikwemere kugira ngo ujye ukora bus ryo ku modari use wakora iki uzi ni mpamvu ujye ubona ukuntu yanga abamodo ngo bajye gushaka ngo ryo kubaka ngo bajye gukora ryo kubaka buri era rege saka ku modo ntiyabishobora nyine numufusa nduri ryo vuga abantu Jesse Kwiza pe imyambaro ye yaratumwe muri Rwanda Day buriye ariko banza ariko hari yasese yajya abanyarwanda bose Jesse Kwiza ari janditse kandi yijandika mu ritari bye kabisa yambara makabutura niso yakwambara ariko muri Rwanda Day yambaye gakote nyine Rwanda Day yambaye ikote ariko ruko nameze wagira ngo ni kijumba kiri muri nyimwe ikote nyine like you know ni ibintu biri JD ndakunyiza gufata ikijumba urumva gitoze fresh
ufite ni foto ya Jesus Christ akora kuno sujyo nyine urakuno yasaga nge nago ngubeshye nuko ku Imana kuno yasaga urasaga nabi cyane none umva nibintu bari muravuga mu haraha rwego rwawe mwarasaga kabisa rwaragaragaye rwaragaye Jesus Christ warasebye ahubwo reka ngugire inama uzagenda ushaka umuntu witamu zose numuntu abantu benshi bazi yuko inyamirambo hanga yatayeho abamama bararyama akavuga ati dore umuntu kabisa kandi wa Jesus Christ nakubura mu zose n'umupapa mana ndamwemera cyane buriya mu zose ishara tukora mu zose gusa ariko uyu muntu umubosi wawe yijanditse mu ibintu ntabwo afite badisha bajya kwambika amasutiye urumva cyangwa nagishye bikoye nawe ujya kwa motion sha kuburi Jesus Christ barakaraga suti yagiye akambara ari kibya bitwaye Jesus Christ warasebye simbigaruka muhi Jesus Christ yarasebye pe urwego rwaragayagaye imbere y'abanyarwanda mwese niba ari umuntu mvuzaga nka muvuga mubeshya muze kureba neza muhere ku muntu tanga costume mugere mu maruka ku bantu abantu nkabande bose nkabadebene bafite amafaranga ama miliyoni barabarama ndi bafite za miliyoni gusa wambaye imyenda y'udupira tubeze ukuntu nkutwa akoze mu rugo bro ntago ndi kuri revo yawe bro ako ni ikibazo mufite imifunga ariko ntago muzi kwa ako Philippe bura wajya re ajya berwa ntuka kintu n'ibisamba je nge nanagiye ikiganye ivuyemo ushaka kumvugisha bwa kabiro bantu mudukurikiye warize neza ko mpumba babwije ukuri nge nijya abona amagurutse imbere akamujya itufunga kuko Urban Breeze n'ubutayamamaje ntago bizigera nayamamaje byarangiye funga rero tugende Nese icara nyine mu kigano wo kandi umuntu gaje nabwi Mwakoze turabakunda cyane amakuru nagaruka ciao ciao